No, kaya kizuri tii. Uraibu no kai rares. Wa ibura. Kai ho. Aku ingaza ba gaza raime nyoka bugar. Ena lima gamutwa bugar. Uta zini imga ukwaito. No no harero iyo yichaga. Inyamaswa im. Aya ndikaga akakam. Kano. Kano. Wuno kwa ngohano. Uyari maza kwica zingahe ebyiri. Nuba ngo yagiraga muri zirindwi bayambikaga ibyo bita imidende. Ni nayo mpamvu byabaga bigoye kupfa kuyambura amayugi yayo. Nakuba ngo umuntu rero akako n'uwo amakeshi yabaga ifite impaka kanya cyangwa kuta. Bizo bitaga intozi nyine bitangiye kumenya. Uhiga. Twahigaga inyamaswa zitandukanye izo bita imondo zavagamo impu zajyaga mu gice cy'iburasirazuba hari abantu bakoraga umwuga wo kuragura no guterekera cyangwa no ku bantu bakoreshaga turiya dusimba tujya kumera nk'ingwe ariko tuba bita uduharangwe dufite utubara tw'uduharangwe rwarufataga bakagwambara umurizo bakawukenyeye hano mu gahanga nabyo bita umukako. Ni ukuvuga ngo izo mpu zagendaga rero bakazishyira ba bantu bakora ya migenzo ya kera cyangwa se hakaba n'abashakaga ko bataka iki impu mu nzu cyangwa se bagafata nk'umuntu akavuga ati ndakoresha agatebe kanjye akagatakaho kubara n'icyo zabaga zimaze. Noneho ubu twaje mu bijyanye no gutega. Gutega hari udusimba mu ishyamba dutandukanye twabashaga kurya mu gihe tutabonye za nyamaswa zindi hari izo bita isiha. Isiha isa twayita nk'ifuku y'inaha. Isiha ni agasimba kajya kungana nk'urukwavu kagira umurizo muremure kajya kuba igifukato. Isiha ikoze nk'imbeba ya yimeye mu kigunzi ariko yo ni nini cyane ku buryo ishobora gufata nk'iyi bayinokira ikayitwara yitwaye ku murizo kuko iyo nikugereye mu rugo ikisanzwe cyose ibashije gutwara ku murizo irakijyana. Ntikirya n'icyuma iragifata ikakijyana ikagishyira mu ndiri yacyo n'ikiyiko mu ishyamba wasangaga zagiye zibitwara. Noneho ubwo twaje bamwe washaka gufata yeza urugero ugafata utega isiha. Isiha wakoreshaga aka gatsinga kayo akangaka. Akakare niko kategereye asiha. Akangaka ni ukuvuga ngo wagati wakambikaga ku giti ugafata n'undi mugozi usanzwe nyine ubu ngubu urakarambu nyine kakaba kare. Bicutse naho ushaka gutega ubwo ugiye mu kibuga umutego umuntu ugarukira hano. Noneho urambure uze ufate nk'ahantu gutya. Wubake numara kubaka ko kazaza gasesera nk'uko kamenyereye kunyura muri wa muriro wabo. Noneho ni gakandagira tumwe washyizeho gashibuka gahita gafata mu ijosi. Kanagane nk'uko izo nk'umuntu wigeze abona kubaka ubwifuka. Gahita kagira gute gafatwa mu ijosi. Uwo mushibuka. Hano hari izo bita rero izindi bita ifumberi. Ifumberi kamwe kameze nk'ihene mu wajya mubona hari haruguru kameze nk'ihene twakoreshaga urutsinga ari ngombwa ariko nabwo ntabwo urutege warutegeshaga gutya ko rwose wafataga hari imigozi bita itsi umugozi ushobora kumara imyaka itatu utaracika na rimwe uko wuma ahubwo ariko urushaho gukomera niho twakoreshaga tubasha kugira gute gutega ahangaha niho twashyiraga wa mugozi hano itsi ukawupfundikamo hano ukamumanika ku giti tuvuge niba hari aharuguru mu muhanda ariho yafumbera inyuma umutego wawushingaga hano umugozi ukaba ari ugenda ukawuhisha kugira ngo itazawubona kuko nayo yaranukirwa noneho ikaza igenda bisanzwe igahita ikandagizamo akaboko k'imbere ka kaboko k'imbere yamara kugafata wa mutego wavanaga muri ka kayira ukaza ukayinaga nk'ahantu hepfo kuko ushobora n'umugenda atari kubasha gusobanukirwa ahantu yafata uretse kuri ubu biri kwitaka. Ubwo rero hakaza izo bita ingurube z'ishyamba zimwe zimeze nk'izo mu giturage dore twakoreshaga igisiga ubungubu no barakorera tanu babikuraga izi nsinga hari abantu
Wajya gabanduhereza yene nk'abantu bakore ibintu by'amapine. Ni ibintu byo mu mapine y'imodoka. Ni feri imodoka bo cyangwa. Kagenda kajya nk'ara bakora ama moto cyangwa se n'amagani cyo bya bindi byo mu mapine. Aho urabona ko twese ari twomba. Hari ndirimbo se mwagiraga z'amahiki? Eh kaya. Dukubikiraho nk'amahiki. Akantu gatoya. Nimba kari hafi hanga. Bibaye byiza shyiramo n'iyo nzogera. Reka dukorere amahigi, ndashaka ndirimbira amahigi. Amahigi. Arumva amahigi mugeretse. Yewe bicangando, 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 yehe waburaye, waburaye. Hi! Ese tuzarya ryari bicangando we. Nyiramisi! Ish! Ubwo ikabiramutse ikabiraje irakwegereye ubwo iyo watangiraga kugira gutya yahitaga ikakwereka izose imbwa ubwo ugahita uyambika wamara kuyambika ugahita ukagira uti ikaba irasimbutse Uragenda uragenda ntusiga ari kurabi hafi yanjye nanjye ndagusatira ndagusatira humura humura ndakwegereye ubwo ukavuga cyane ukuvuga cyane nubwo yasimbutse yagiye yamara kugera ahantu imaze gufata uburari igakomeza iyo imaze kugenda icyo gihe urumva ishobora kwiruka ikagusiga yamara kugusiga yamara kugera imbere yenda waba ufite nk'ishoti zikayikurikira zamara kuhagera aho zafashe uburari twagiraga igihe cyo guhiga mu gitondo tutarabyuka guhera saa kumi uburari bwo ku muntu utabyumva ni ukuvuga ngo ni inzira y'aho zanyuze zinono zikaba zifite n'aho zacumbitse zaraye ikaba ikaba yafashe uburari hano yo ikaba yavuye hano kona hano ku nkombe noneho bwakwira ikagenda ikitera nk'ara muri nyungara hakurya zo zarayikurikiraga aho yaraye niho zagenda gute zikayisanga zamara kuyisanga zikayigwana nayo mpaka zikayica iyo zamaraga kuyica ntabwo zayiryaga yarazaga ikajya imbere yawe ikagira itera akajya ari ikubita n'intozo wowe icyo yahitaga ikora yakujyaga imbere yaba arebye cyangwa eshatu ntizayiriye zarayinikaga gusa zamara kwiniga noneho zikaza zaba arebye imwe ikahasigara indi ikaza kugutora ikaza yakujya iruhande ikakwitsiritaho ubundi ikajya igenda ireba gutya ubwo nawe urayikurikira mukagenda ikakugezaho yatsinze ya nyamaswa hanyuma mu mwanya warimo utubwira ko ibikorwa by'ubuhigi n'ubundi mwaje kubihagarika ariko si izo mbwa mwari mworoye mwakoreshaga ziri hehe ubu ngubu mwarazishe inyinshi zarapfuye nako nyinshi zarapfuye nazo bagiye zipfa cyangwa izindi zikanyiriza aya iyo nayo narigeze ntabwo twavuga kuzora twavuga gushumika ok murakoze rero icyo nabwira cyo yari byo mutari mukubereke uko tugenda duhuza ibintu tukabihuza n'amateka yo kuri nyungwe kuzana umuco wa nyungwe cyangwa abaturage nyungwe kuba twari bubanga nawe bugatera imbere mu bijyanye n'umutungo by'ubuzima ndetse no mu by'ubwenge rero ndumva nasoreza uko nagenda basobanurira tugiye kujya kuri kitabeko senta n'ibigo bitandukanye batagiye dukorana ariko nyine birangiye